Umugore yinjiye muri bisi afashe umwana we mu ntoki, nuko umushoferi wa bisi ati sindabona icyana gisa nabi nk'icy'umugore. Umugore ahita arakara cyane arikomeza ajya kwicara ahagana inyuma muri bisi. Umugabo yasanze abona ko umugore atishimye aramubaza ati ni ikihe kibazo ugize? Umugore aramusubiza ati umushoferi yarantutse. Umugabo aramubwira ati uriya mushoferi nta kinyabupfura afite, umukozi wa leta ntagomba kugenda atuka abantu. Umugore ati uvuze ukuri, nari nkwiye kugenda nkamwihanangiriza. Nuko uwo mugabo aramubwira ati oya nibyo, ahubwo zana iyo ngagi yawe nigufashe.